Baratwanga, baratwanga, sibo baturemye, sibo baturemye, baratwanga, sibo baturemye, bareke, bareke, bareke. Isi niyo yaturemye, isi niyo yaturemye, niyo uzatumenya ibyacu, niyo byatumye ibyacu. Dukunda abantu, dukunda abantu, dukunda abantu, dukunda abantu. Hari abantu bayobora isi, hari abantu bayobora isi, ni isi ni iyacu, ni iyacu pe. Dukunda abantu baduha amahoro, baduha amahoro, baduha amahoro. Ni abacu, ni abacu, ni abacu, ni abacu. Twarababwiye, twarababwiye ko tuzabaho neza, barabyanga, barabyanga. Tuzabaho neza kubera Imana, tuzabaho neza kubera Imana, kubera abantu. Yo, Indirimbo se ni bwoko ki? Twarababwiye. Ni rap, ni hip hop, ni iki? Yo. Bimeze bite muri rusange, byifashe bite noneho? Ushaka kutubwira ukuntu wabaye impamvu ukaba nawe mu maso? Ikintu mu maso? Yego, usigaye yaje uko byagenze bite? Ni iriya nababwiraga, nta nzoga irimo, nta nzoga irimo rwose. Ni inzoga unywa, ni inzoga unywa, sha, dunda ubwonko, nuko bazinywa. Ni iki Nuko wakwisabira? Eh? Ni iki wakwisabira leta ku bintu bijyanye na dunda ubwoba bayise? Ikintu nasaba leta, nta kintu kimwe, ikintu kimwe nasaba leta. Ziriya nzoga nibazice, byeri bazigabanure bagire iza 500. Reba hano neza. Byeri bagire iza 500. Zidunda ubwonko, zimaze abantu, zimaze abantu, zimaze abantu. Uzajya muri CHUB urebe, zimaze abantu pe, zimaze abantu. Baduhe byeri, Tanazi nizo zamugushije. Tanazi? Yarasenyutse. Tanazi nawe zaramugushije. Tanazi ni uw'inyamagabe. Tanazi w'inyamagabe zaramugushije. Ndabona nta nzoga zirimo pe. Ariko inganda bazifunze rero ko dunda ubwoba. Umva, abayobozi b'igihugu, mu byumve, abayobozi b'igihugu, mufate byeri petit Mützig mushyire kuri 500, Mützig nini mushyire ku 1000. Nimba atari ibyo, mumenye ngo turangiye, mumenye ko turangiye. Icyo nashimye, urabona hari abasenzi batwatagaga bashaka kuturangiza. Nituzana inyota, urabizi egisireti, twe turi abasirikare, uri umusirikare, abo ni abakoboyi, ni abasirikare, twe turi abasirikare. Nibaduha umugongo bakadutera ibifaru ntituzanyeganyega, ariko nitunywa byeri tuzaza tubakubitishe n'intoki cyangwa tubakubite inzara tubarahe. Ariko dudu ubwonko mwe muzigabanyije, muzigabanye iyo misoro, iyo misoro mushaka mwe muyigabanyije, kuko imisoro n'abaturage, nose abaturage barapfuye, ubwo se uzaba uyoboye iki? Maître Excellency, uzaba uyoboye iki? Niba turangiye uzaba uyoboye iki? Kandi turose umuntu akorera 1000, akorera 2000, wati niba nkoreye 2000 se byeri none se ni 1100, nkeneye kurya ipura ni 500 n'abana mu rugo. Papa, urumva atari ingorane koko? Ingorane pe, ingorane pe. Mudufashe byeri bazigabanye, wenda n'abantu benga dunda ubwonko bafata inzoga z'ibitoki baduhe igitoki tukinyungute, kuko igitoki nicyo twariye kuva kera, n'abasaza barabizi. Reka, igitoki nicyo twariye kuva kera, n'abasaza barabizi. Mukanya n'ubuzatanga, ufite n'ubuzatanga n'ubutumwa, uzange no mubaze n'ubuzatanga ubutumwa no mubaze. Rubu. Ariko nta nzoga ziri, nta nzoga ziri, nta nzoga zirimo pe. Ni ibintu bisaza umuntu. Hari igihe nkorera nka 2000, nkaba ati se ninjya kunywa nuze none si 100, nkasigana 900, nkeneye amasigara, nkeneye kurya, nkabateka nk'utuntu tubiri sigarane aya ngaya njye ndyemo nasigarane, nkata ngo bafate n'akandi, bafate n'akandi, bafate n'akandi, asanga ubwenge. Ni kwa kundi usanga abantu barwana, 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 bapfa ubusa, bapfa ubusa. Kubera iki? Izo nzoga, izo nzoga, izo nzoga, izo nzoga, izo nzoga. Nimba mbeshya namwe muzajye kwa muganga mwibarize abazinywa uko bimeze. Yewe CHUB n'ejo bundi navuye gukorerayo, hari amakamera yari yanze gukora, navuye kuhakora, ariko nabonye abantu bafite ibibyimba mu nda kubera dunda ubwonko. Noneho nimba nanjye ndya tisi, njya siporo, njya siporo. Mbere, nabo nambaye udusiporo nzi, yewe njya natubereke, tubereke. Ndacyazibuka, ndubereke. Bwire wowe. Nagiye. Ibayita kudore. Kudore hari n'akandi wendeba neza mwana. Hari n'akandi batera gutya. Urandeba? Urimo urandeba? Urimo urandeba mwana? Hari n'akandi. Reba n'akandi mwana. Ako gasigaremo turebe. Iyo siporo ngenda abona ushakisha. Hari n'akandi. Kubita kandi turebe. Ni akanuzi. Ni ak'abashiru. Ak'abashiru? Kubita turebe. Mama. Nongere? Nkongeze? Kumama. Kandi ko kuryama. Dore n'akandi. Iyo bayita America stand up. Akugiye gukora. Urimo urambona mwana? Ayibonye se? Hari n'akandi wagatera gutya. Hajaho ukagera gutya. Ibata respectiye. Izi ni iz'abakomando. Izi ngizi. Ariko iriya ya mbere. Ayibonye mwana? Iriya ya mbere yo. Ayibonye se? Ni ukuvuga ngo ibi ni Kagame dushimira na Sinzi Tarisisi master wanjye. Iki ni intebe. Ni Sinzi Tarisisi. Sinzi Tarisisi master niwe dushimira. Yadukoreye ibintu byose kugira ngo bano ni imyuka. Ni Sinzi Tarisisi. Ese siporo zijya muri kaminuza y'u Rwanda. Kwa Sinzi. Sinzi Tarisisi niwe master wanjye. Ujye kuri stage y'amashanyarazi amuti mwana wanjye. Iguma aho ngaho petit. Guma aho ngaho ati ndabona. Ndabona ushoboye. Sinzi ni master. Ndakumirwa maître original oji. Niko bimeze rero. Ari tunayinjira twinshi cyane ariko ntabwo ari ngombwa abantu bereke. N'ubwirinzi ku buryo nta muntu yahotera undi mibona. Sinzi akijije abantu benshi muri jenoside, benshi cyane bashaka kubica akabakiza. Natwe bati mwana wanjye, nanjye umuntu azakubita umuntu, nanjye iryo tengo nta muntu akubita umuntu amanenganya ngo mbibone. Njye nakemera nkajya muri kesi nashanga shwanyuka. Nuko bimeze. Abantu banjye b'i Kigali barabizi iyo bambonye baranzi isura zanjye na master Sinzi nawe nabimaze iminsi namushirira ariko ku mutima. Good. Murakoze. Mfite akazi mu kanya. Hari ahantu insinga zahenge kwesitara ya mataje ngiye kuhita nyarangiza mwe kwa Buyiga. Ngiye kuhita nyasoza. Sawa murakoze.